imibare myinshi yarayigaragaye irasobanura iki murakoze imibare myinshi yagaragaye iragaragaza ibintu bibiri icyambere iragaragaza idohoka mu kubahiriza gahunda n'ingamba zo kwirinda coronavirus abantu benshi nubwo tuvuga ko bafite agapfukamunwa ariko iyo urebye ntago bakambara nk'uko bikwiye yewe abenshi bibwira ko bagomba no gukambara kuko bari mu muhanda aho inzego z'umutekano zibabona ahandi bakabona ntakibabwiye ibi rero kandi ubusanzwe ubundi muntu yagombye gukambara ari ahantu hafunze hatari umwuka uhagije ubu ni mu mazu mu masoko mu bakorera mu modoka n'ahandi hose hatuma umwuka uba mukeye ibyo rero kubera abantu batari kubyubahiriza nibyo kigaragaza ko ubwandu buri kwenda bugaragara icya kabiri nuko coronavirus biratwereka ko igihari kandi iri ahantu hatandukanye kandi iri kwanduza abantu benshi bari kugenda bayandura mu buryo butandukanye bisaba ko abantu bakomeza kwirinda ku buryo budasanzwe nubwo twateganya ko twabona urukingo ejo cyangwa ejo bundi nabwo ntabwo byakemura ikibazo kuko abarushaka ni benshi cyane isi yose yarushaka ntabwo warubona nk'uko rwifuza umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri biravuga ngo coronavirus irahari turabana nayo iminsi itari mikeya kandi ingamba zo kwirindwa zo kuyirinda nizidashyirwa mu bikorwa nk'uko bikwiye irameza gukwirakwira mu Banyarwanda murakoze hanyuma tukira aho ngaho kuri iyo ngingo kijyanye n'imyitwarire turi kubona muri iyi minsi ese igaragaza kudohoka yaba ari iyihe iri mu bice navuga nka bitatu icya mbere ni uko navuga nk'uko abantu babona ko bafite udupfukamunwa koko niyo mutumuye mu muhanda abona ko agafite ariko ntabwo bakoresha nk'uko bikwiye agapfukamunwa ubundi ukambara upfutse amazuru n'umunwa ukuva uri ahantu hose ushobora guhura n'abandi bantu mwahanye n'intera ya metero nk'uko tubivuga igihe cyose waba uri muri abo bantu uri kumwe n'abandi bantu uri ahantu hatari hafunganye waba ugenda ugomba kuba ukambaye muri ubwo buryo utagakuramo ariko ikigaragara ni uko abantu benshi babona bagafite ariko ugasanga ageze munsi y'akananwa ubundi se yagatwaye umufuka yahura n'umupolisi akamwereka ko gafite ariko atakambaye iyo niyo ngaruka ya mbere igaragara kandi ubusanzwe agapfukamunwa ntabwo kambara kugira ngo wowe wirinde ukambara kugira ngo undinde nanjye nakambara nkakurinda nicyo bivuga icya kabiri ni uko abantu baracyagikora ibintu bitemewe baracyajya baracyakora ibirori baracyahurira ahantu ari benshi za ngamba zo kwirinda batazubahiriza haba no mu biro ahantu benshi bakora basanga mu biro abantu batubahiriza distance ya distancing tuvuga no mu masoko ahantu bahurira abantu benshi urabona ko abantu bose bari gudohoka ku buryo bukomeye ibi rero ni bimwe bigaragara na n'inzego z'umutekano murabibona buri munsi zerekana abantu barenze ku mabwiriza ari inzego za twakuvuga z'ubutegetsi bw'igihugu nazo zirabyerekana ahantu hose ubona ko abantu barasa nk'aho batekereza ko wendi babonye imibare igabanutse umunsi bavuga ati indwara yashize ariko ntabwo ariko bimeze indwara iracyahari indwara iracyahari ndetse hari n'abakiri mu duce tumwe na tumwe tukiri muri guma mu rugo aba bari bazigiye bazaviramo nibyo hari abakiri mu duce twaguma mu rugo hari n'abandi bashobora kutujyamo uyu munsi cyangwa ejo bitewe n'uko bari bitwara kandi kugira ngo bavemo biraturuka kuri bo nibirinda indwa urwaye ntiyanduza ubundi biratuma bavamo vuba cyane ariko nibakomeza kutubahiriza ntuzi amabwiriza tuvuga yagaragaje ko afite nakwita ubuziranenge cyangwa se ahagije kugira ngo arinde umuntu kwanduza undi bizatuma batindamo ariko ikigaragara ni uko ahenshi batangiye kubona ko bibafitiye akamaro baragenda bitwara neza hamwe habagiye bavamo n'ahandi baragenda bipimo bigaragaza ko ubwandu buri kugabanuka mu minsi itaha nabo bizagenda byoroha kandi basubire mu buzima busanzwe hanyuma hari ikintu abantu bakomeje kwibaza ingendo z'indege zarafunguwe ariko imipaka yo mu bigaragara iracyafunzwe ubwo ntiharimo kwivuguruza murakoze ntekereza ko nta kwivuguruza kurimo ahubwo byaterwa no ko umuntu abyumva nk'uko mubibona kuva twava guma mu rugo mu gihugu cyose
ibikorwa bigenda bifungurwa buke buke hakurikijwe ibipimo bigaragara nuko bigenda imipaka yo hasi ngira nko mubizi abatwara ibicuruzwa imodoka ziragenda ariko nazo hari ingamba zihari zo kugira ngo abantu bakurikiranwe haba ku rwego rw'ubuvuzi n'umutekano kugira ngo abarwaye tubabone hakiri kare bagumiza kuyikwirakwiza noneho n'abandi bashobora gukora akazi kabo neza ku kibuga cy'indege nabyo ni kimwe yurebye na hantu abantu binjirira ni mu muryango umwe n'inkuru muryango umwe w'inzu abantu baza baturutse mu kirere bakinjira nk'uko injiye mu gihugu aho ngaho twashyizeho uburyo bushoboka bwose haba ingamba haba abakozi bo kugira ngo bapime bakurikirana abantu mbere y'uko bajya muri sosiyete nuvuga ngo rero hariho uburyo buhagije bwo kugira ngo umuntu urwaye ntabe yaducika ngo abe yakwanduza abandi ahubwo tukarekura abari bazima ikindi nuko mbere y'uko binjira baba hari amabwiriza abasaba ko bipimisha nibura iminsi 3 mbere y'uko baza wenda hari naho bishobora kujya mu minsi 3 ariko noho ashobora kugenda mu gihe ya mu Rwanda mbega iminsi 3 yarenze kubera urugendo yaciyemo cyangwa se n'imbogamizi yahuye nazo ariko iyo yipimishije iyo certificate ye tuyibona mbere y'uko agera mu Rwanda tukaba tubona ko umuntu yipimishije kandi muri bwa batwara zemewe niyo yageze mu Rwanda kandi turamupima kugira ngo tumenye koko ibipimo yafite nibyo dufite ko bihura nta kibazo kirimo cyane cyane ko bigaragaza ko iyi ndwara busanzwe umuntu wayanduye nibura kugira ngo ipimo bikoreshwe ubu ngubu byizewe ashobora kubona ko afite iyo ndwara mu mubiri we ni hagati ni mu minsi 5 kuzamura ibyo rero niyo niyo amabwiriza ashingiraho kugira ngo tugene iminsi umuntu agomba kumara cyangwa se kugira ngo yipimishe mu kuza rero abandi bantu yindi mipaka y'ubutaka nk'uko mubizi igihugu cyacu ntabwo gifunze gifite imipaka abantu bashobora gucana batandukanye ntabwo turabona ubushobozi buhagije bwo kugira ngo tube twa abantu bakwinjira ahantu hose tubakurikirane uko indwara zagenda igabanuka mu bantu no mu bihugu bituranye ntekeza ko ubwo buzima buzakomeza abantu bagahahirana icyanyuma ndangizaho nuko kugeza ubu ngubu umunyarwanda wese utashye aho yanyura hose ngira ngo arabyemerewe ntabwo asubizwe inyuma kuva twatangira kugeza n'uyu munsi ariko nawe abanza gushyirwa mu kato kugira ngo tubanze tumenye ko atanduye murakoze hanyuma mbere wenda yuko tujyana kwa Minisitiri w'uburezi twagira ngo munatubwire kuri iki kijyanye n'impinduka zagaragaye mbere hasabwaga gukoresha ikizamini cya COVID-19 masaha 72 abanziriza urugendo ariko uyu munsi murasaba amasaha 120 byatewe n'iki byatewe n'intuze n'imbogamizi twagiye tubona abantu bahura nazo abashaka gufata ingendo z'indege cyane cyane ko nkuko mubizi ibihugu byose ntago bifite ubushobozi bungana nta nubwo abantu bafite amahirwe yo kwipimisha igihe cyose babishakiye isaha bavuze ngo yubahirize abone ibisubizo ni wacu yewe ngira ngo murabizi ko arigiye wipimisha uyu munsi wategeka warezo kuzabona igisubizo ejo cyangwa kigasiba kikaboneka nk'ejo wundi ibyo ni ukuvuga ngo bwa bushakashatsi twereka ko umuntu kugira ngo agaragaze indwara buri mu minsi 5 twashatse kugira ngo tworoheze abantu babona ko yipimisha amasaha 72 akarengaho amasaha 5 ageze ku kibuga cy'indege bakamwangira kwinjira kugira ngo n'urwo n'abo ngabo nabyo biveho bigabanuke ariko tugavuga ko nibura atarenza ya minsi 5 utekereza ko niba yagiye yahuye na virusi yaba yamaze kugaragaza ubwandu ageze mu Rwanda kongera kumupima kugira ngo tumenye neza koko uwo muntu ari muzima wenda ikibazo cya nyuma hakunze kugaragara yaba mu mabanki mu bigo bitandukanye abantu bagaragaweho na coronavirus murateganya iki ari impinduka mu bijyanye n'ubwirinzi nibyo nkuko nawoze mbivuga kare ngitangira ni ingaruka cyangwa se ni ikimenyetso kigaragaza ko abantu badohotse mu kubahiriza ingamba zo kwirinda nanone iyo dukurikiranye umuntu warwaye dushakisha aho yaba yakuye indwara biragaragara ko abantu indwara batari kuyikura mu kazi ahubwo baza bayirwaye ingamba zihari rero n'iki ni ugusaba abantu ko bakomeza kubahiriza noneho izi ingamba zo kwirinda bakambara agapfukamunwa igihe cyose bari mu biro bakahana intera bakanakaraba cyangwa se bakoresha hand sanitizer kugira ngo na virusi niba yamugiyeho itakaze ubukana bwo kuba yamwanduza ibyo ngibyo kandi ngira ngo nk'uko mwayibonye mu myanzuro y'inama y'abaminisitiri byashimangiwe ko nibwo ntuze ibigo bigomba gukoresha abantu batarenze 50% bafite abandi bagakorera mu rugo ibyo ndibaza ko bigiye kubahirizwa kurusha uko byari bisanzwe arakoze cyane Tarsise Mpunga ni umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ubuzima.